Gikongoro, Irwejuru na Ruhinza, mu bikombe byose by'u Rwanda no mu karere k'ibiyaga bigari. Nk'urubyiruko twese twiyumvire, abakecuru n'abasaza, yewe Nyiramubande we, Nyiramubande we. Duherukana Soronga na Papiyasi bashaka icyo bakora ngo bihimure kuri Gatsimbanyi wabatemeye itungo. Byaje kugenda bite? Mu bikombe byose by'u Rwanda. Allô? Allô? Alo? Oui. Amakuru ki, papa Kari? Amakuru ni meza. Ariko si ubu koko kutakimvugisha, bimeze bite? Rega nanjye ntabwo mba noroha, akazi kameze nabi rwose, mbabarira Makarine. Usigaye nakubwiye ko ntacyo wabikoze. Ya baba we, uko nibagiwe koko mu Makari? Mbabarira rwose, naribagiwe pe. Ariko iki ni igitangaza koko pe. Wakwibagirwa ku buryo utanamenya ko umwana wawe arwaye? Eh, n'undi mwana urwaye se karimo kagira imana mwe? Eh? Ariko ubu nzakugire nte koko? Ah, rwose ihangane mugore wanjye, rwose ihangane. Kwivuza bidashoboka kuko nta bwisungane tugira. Baba we, nta n'ubwisungane dufite koko. Barakibagiwe. Dore abana baranagukumbuye, amezi angahe utagera mu rugo koko? Ah, rega maze iminsi nta n'amafaranga mfite. Eh? Rwose maze iminsi nta mafaranga mfite, ihangane, ariko kuva ngiye guhembwa, sibyo? Ahubwo umva, ahubwo ku kazi baranyisha rwose, ihangane bukupye, sibyo? Bose ndabona bampamagaye, ndaza kuba nguhamagara nyuma, sibyo? Ihangane, ndaza kuguhamagara rwose. Minyo! Karame tonto. Ntiwageze sha, ngaha karibu sha, karibu injira. Uriya mugabo ngo ni Gatsimbanye, ibintu yankoreye ntabwo nabyibagirwa. Niyo mpamvu nabahamagaye nk'abagabo bo mu muhanda muzi neza ikibazo cyo gutemerwa itungo. Oya, byo turakizi. Ikindi ariko ntubishyiremo abandi bantu batabyumva neza. Ntabwo ndashyiramo. Mu kanya batadutangayo ugasanga bibyaye ibindi bibazo. Haka ubundi ni gute umuntu agutemera ihene ubwo yakona wamugana? Dukora iki ngo twihutisha kwihimura? Icyo nshaka rero, Papiyasi, Aha. ni uko uyu mugoroba tugenda iriya myaka iri mu murima we akangisha, tukayirandura tukamaraho. Haba we. Nta kindi nakumva icyo gihombo. Narahombye none nahombye. Oya, niko bimeze Soronga. Ndakumva. Nibyo, twubu nta kumurebera yahohoteye impunzi. Kumurebera. Natwe tumenye uburenganzira bwacu di, turandagure yumve uko yahemutse, ntawe umugema n'utabyumva. Rekana n'iriya mbwa yivumbura. Aka nashaka areka kubyumva se si. Urumva ukuntu avuze ra, ngo njye numva ibyo mugiye gukora byatera ibibazo impunzi za Rwejuru zose. Ibihe bibazo se? Mugatuma zishwana n'abaturage Arewe. kandi bari babanye neza. Buriya twari tubanye neza. Aka nta mubano wawe nawe. Niba Gatsimbanye yishuma uwo mubano Yego. twari dufitanye twese n'abaturage, Aha. akawutoba, natwe tuwutobe maze ndebe. Tuwutobe. Turawutoba. Tuwugire icu. Rwose Bege, nkubwire, wakoze amakosa pe. Utese? Kuba uzi ko umuntu ashaka umwana w'umukobwa nka Minyoni, kandi uzi ko nta cyiza mukorera uretse kumwangiza, nawe ukamutumira ukamushora, ah, byawe rwose. Ariko isomo ry'uno munsi ndumva ryabaye Minyoni. Mbese. Kandi ejo twatsinda. Ariko sha, uriya mukobwa umenya waramukundaga ntiwabivuga. Umva, ntabwo ari ibyo kumukunda. Ubu se umuntu usiba ishuri gutya kuko ubona bitahangayikishije? Rega shaho, mu inshuti zibamo umunyu, uriye imwe zimara zose. Ubutaha nitwe cyangwa bashiki bacu. Reka nkubwize ukuri rero. Ntoya rwose nta kigenda Njye cyane. uriya mutonto witwa Kiduhe Ndamubona. yambwiye ko amushaka, ampa amafaranga, Amafaranga? arantuma ndamutumikira. Amafaranga se aruta mugenzi wawe? Wagombaga kumugira inama nk'umuntu umwe. Ubu se njye ko ngusobanurira, si ukugira ngo ndebe ko twese twatera imbere? Sha, nta munyagara w'ifaranga, ibyo byo byihorere. Uri mu nzu nkanjye ukaba mu buzima nk'ubwacyo. Umuntu akaguha amafaranga ngo umutumikire, nta kindi kintu agusabye, wakwanga se? Nyina w'umuntu. Ndakumva. Nzi icyo nkubwira ni uko ntagomba kwihanganira abonesha imyaka yanjye. Nari narashyizemo gasopo k'umuntu nzafata aragiye mu wanjye, niyo azaba atanyoneshereje, azire azishingira ibyo ibyangijwe byose mbere. Rwose jya ugabanya uburakari. Oya, niko byari bimeze rwose. Nyamara wagombaga kunyegera nk'inshuti y'umuryango cyangwa umujyanama, tukabiganiraho. Are. Byaba byiza umuntu akagana ubuyobozi aho gutema itungo ry'impunzi uzi n'uko zibayeho. Nkumva nyina w'umuntu ura, ubu si ibyemezo byose nzajya mfata nzeza nkugisha inama? Hoya rwose, nawe ntugakaze. Wakabimenya. Wenda ibyemezo byo mu rugo rwawe nta mujyanama wakenera buri gihe, ariko ibi wakoze udakeka ko bitareba abaturage bose ba Ruhiza yose Are. ku mibanire yabo n'impunzi za Rwejuru? Njye narayitemye rero, kandi nari nababajwe n'imyaka yanjye yangizwa. Ntubona se ko hari icyo byatanze? Byatanze iki se? Hari ubona ukiharagira se? Ah, buriya akantu gato gashobora kubyara intambara Intambara abantu se? batatekerezaga. Ndazitinya se? Umbwije ukuri, Gatsimba, He. urumva ufite amahoro mu mutima Ndayafite. ku byo wakoze? Minyoni. Karame, tonto. Ni ukuri ndishimye cyane pe. Kurusha kunsura. Reka nanjye mba nshaka ko wishima. Yego sha. Dore ubu ngubu hano niho nibera, ariko nyine ni ku icumbi. Ni ukuri ni heza, tonto. Kandi haranatuje. Uzi ko nta muntu wigeze mbona nza hano kubera umuntu anyura hagati y'amazu? Reka da. Ni ukuri. Hano harihereye, ntawe wamenya aho ugiye. Ubu hano niho ndyama. Dore ndaranya ubwo nyine nkakombagurika, mbese korara wenyine birakaze. Waragowe, tonto. Se sha, washuka wicaye ku gitanda tukaba tuganira. Oya, tonto. Kubera iki se Nyine sha? numvaga ahubwo wenda wanyereka ahantu ibirayi biri nkagutekera ifiriti. Oya, ibyo birayi ubyihoreye. Ah, ndumva ntashaka kwicara rwose. Ariko se ubundi, tonto, nta mugore ugira? Reka nyine, ndi umusore, ariko nunkundira nta busore nzabusezera Ariko rwose. tonto nawe. Ni ukuri da. None se ko mbona uri mukuru, ubwo ntiwatinze? Njye nabonaga uri umupapa rwose ufite n'abana barenzemo. Reka nyine, ndi umwana muto, nuko nibyibuhiye nkangana numva se sha, aho uryamye no ku ruhande nkahubwiye ibintu byazatuma ugera mu mahanga. Hey. Yawe, ngo mu mahanga, tonto? Eh. Mu kihe gihugu ubwo? Niko papiye. Ndakumva, Soro. Ubwo duhuriyemo hagati. Yego. Kugira ngo umurima ntituwangije. Hatarimo no kubiribata. Umva, ngewe rero ubwo nahereye epfo. Birandura neza. Data we. Kandi yaba ibigori, ibishyimbo, nta na kimwe nababariye. Yewe, nanjye nabiranduye nkuye umugome Gatsimbanye. Hariho n'igitoki cyari kiri kwana, nacyo nakigonyoye nshyira hasi. Randura n'ibyo byose, nta mputo mugirira. Oya, ntazo. Nanjye ntazo yangiriye, ariko uzi igihe nsuka amarira amusaba imbabazi agiye gutema ihene yanjye? Ikarangira ayitemye. Sinzabyibagirwa no kurikira imvura muca. Ni umugome. Randura ahubwo vuba vuba. Naho Soro, nidushaka dutahe twigire mu nkambi, mu gitondo uraba wumva amaganya Gatsimbanye araba afite. Papi. Yego. Urira neza uwo mukingo rero. Ndabona hananyerera. Udasubira inyuma ukavunika. Ye, uretse gato. Bigenze gute, Soro? Uretse. Bariya si abanyerondo? Uzi ko ari bo? Yewe, bariya bahagaze mu muhanda. Ca bugufi. Baramutse batubonye twabigira dute? Ya data we, badutanga tukabyishyura. Yewe, ca bugufi, ca. Abagabo nibaramuka bamenywe n'abanyerondo bakabatangaza, Gatsimbanye azabasha kubyakira? N'ukuntu muzi tonto kiduhegejeje Minyoni we amwemereye kumujyana imahanga, none arashidutse arahava gutyo gusa. Nawe ubutaha. Hano mu karere k'ibiyaga bigari.